Gisangiza wa mipango umwami w'abagore twakoranye ikiganiro ambwira ngo gift restaurant sindabona ukwisa icyo nibaza umuntu witwa Gisangiza ngo wa mipango ngo umwami w'abagore gutakana atabashoboye ejo bundi ntibamushabutse oya ikibazo nta mu rugo ambwira ko agiye kurongora ndashaka namutekereje ko umuntu ushaka kunsezeranya ndamwegera ndabimubwira ariko ambwira amakondisiyo yuko atasezeranya umuntu atabatije genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Mubyeyi urashaka ko umwana wawe agubwa neza akaba afite ubuzima bwiza kandi yishimye, nta kindi mugurira ikinyobwa cyiza cyane Sana Juice zirimo amoko atandukanye, hari orange, mango ndetse na apple. Izi zose kandi zuje intungamubiri ushobora gufasha umwana wawe kugira ngo ubuzima bwe bumere neza cyane. Umubyeyi kandi wohereje umwana ku ishuri ntiwibagirwe kumupfunyikira Sana Juice yo mu gakombe, iramufasha kwiga neza kandi umusaruro we w'amanota bituma wikuba inshuro zirenga 20 zose. Mubyeyi nimba ufite abashyitsi mu rugo, ibirori bitandukanye, ubukwe, inama, isabukuru n'ibindi byose, akiriza abakugannye bose Sana Juice urayisanga kuri boutique zikwegereye, supermarket ndetse no mu maduka ajya atandukanye. Sana Juice ibiceri 200 gusa ntubirenze. Sana Juice ko mumeze neza cyane abakunzi b'urugendo online TV. Imana ikomeze kuba umugisha cyane, ikomeze kubashyigikira mu byo muri gukora byose. Niko samu gakire Jerry n'ubundi turi kumwe muri rwa rugendo, kandi tutibagiwe ko turi kumwe na Gift Restaurant, ni restaurant iherereye mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Kigali City Tower, harebana na station itagikora. Ahantu hari amafunguro meza cyane urahagere, hari nibi promotion y'ibinyobwa ibisembuye n'ibidasembuye byose barabifite muri Gift Restaurant. Naho ni mu mujyi. Uyu munsi ngarutse muri rwa rugendo n'ubundi mpuye n'aba bagabo babiri, ndababwira nti reka tubanze dusuhuze ku bantu mukagira Imana. Mwaba bantu Pastor Claude muramuzi na Professor Mbata, n'abantu muzi, abantu bose baba kuri social media. Aba bagabo ni professor nanjye ndi doctor. Kuri yes ashim. Yes ahimbazo. Meze neza. Ndashima Imana. Ariko hari ibintu uvuze ngo Gift Restaurant. Kasuku Media TV. Icyo jya Gisangiza wa mipango. Gisangiza wa mipango. Umwami w'abagore twakoranye ikiganiro ambwira ngo Gift Restaurant sindabona ukwisa icyumweru kirashize. Ubu rero nareba iki kiganiro yaba ari ngiri Gift Restaurant yaba na Gisangiza wa mipango n'abatureba bose bamenye ko kuva icyo gihe twakora ikiganiro sindajyayo. Uranyemerera nidusoza ikiganiro tujyeyo? Oya, nyiri Gift Restaurant azanyihamagarira ubwe ari uzakwijyanirayo. Niba tampamagaye nzavuga ko mwese muteka imitwe mwamamaza mushaka ko tubamamariza. Oya, Gift iriho kandi imeze neza cyane, ahubwo ndakwemvise ishobora kuba iriho nyine mwebwe mwarafashe amafaranga yayo mwahiza mukajya kutwifotorezaho ngo mutwemere kujya kuryaho kandi nta bubasha mubifitiye bakajya kudukorera akazi. Oya, usemamagare boss kuri nani mu kiganiro, mwamagare mu kiganiro nibyo byabariza mubaza abyemere mpite mubaza. Mpite mubaza ko yavuganye na Gisangiza wa mipango. Reka turamuhamagara, reka Jerry ampe telefone. Ahandi umeze ute Pastor Claude? Oya, ndavuga ruko nkoze Gift yamaze kuvuga. Ariko hari ikintu nibaza, umuntu witwa Gisangiza ngo wa mipango ngo umwami w'abagore gutakana atabashoboye ejo bundi ntibamushabutse. Oya, ikibazo nta numwe afite. Namabaje ntese ubu umwami w'abagore gute nta numwe ufite. Ati oya, ati yo jambo y'umuntu atarifuza jewe tuvana mu kiganiro. Oya, ikibazo rero nanone nibaza ni ngo usanga umuntu ngo n'umworozi ngo n'umworozi cyangwa umutunzi nta n'inka nimwe afite, ahubwo afite. Ariko buriya ushobora gusanga afite uburyo ni ikivugo cyane ikishongoro, ni ikishongoro kiwe Gisangiza wa mipango icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Nuko nguko avuga ko nabaje ariko iyo utagira n'umwe waragize ukitwa umwami w'abagore ni gute? Ariko rero gusanga nanone kutagira n'umwe ariho habera umwami w'abagore, ko aramusa afite umwe yaba ari umwami w'umugore.
Samugize ibyago ntakwitabe se. Ariko boss atamfashe muri aya masaha ntago nabara atagufashe wabusebye. Aya ni amasaha yo kujya ku meza boss ashaka kuba. Oya. Boss databuja. Rakaye kukwitaba rero urasebera muri iki kiganiro gakire arasebye. Databuja yayikuye. Zovuga cyose. Noneho hamagaje sikizo mipango rero. Iciye twumve. Ikiremo kuri busene hubwo. Ariko Imana igiye kugufasha. Ukabwira ko agiye gufashwa. Imana igiye kukugirira neza. Kuko ibyo guye mutwifotoreza hamwe amamaza ibyo tutazi ntabwo ari cyo. Nako biri fair. Databuja ntabwo agiye kuyifata. Databuja ari ku meza. Ese yitwa bamwita Amoni. Afite izina ryiza by'abadive cyangwa abarokore. Ariko anyway ngewe kubera ko hari mu rugo n'ubunini kwa data. Munyemerere nidusoza ikiganiro tujye. None Jessica mipango mupfaniki muravukana. Jendi brand ambassador na Jessica ni brand ambassador turakorana. None se ubwo yatangiye kuyamamaza ageze mu Rwanda avuye muri Amerika twamwakiriye. Aha ku kibuga cy'indege kuri restaurant ngiyo niho twamwakiriye. Yereka komeza uhamagara ugerageze kuko bitari ibyo urahasebera muri iki kiganiro kugira ngo Abanyarwanda babirebe neza ndaza no kubishyiramo muri iki kiganiro. Bigaragara ko ariho mwamwakiriye. Abanyarwanda babirebe neza Kasuku akiza ira niyo restaurant ya mbere yaririyemo. Niho hano twamwakiriye. Kasuku ngi ubusanzwe warubizi ni inshuti yanjye. Ntago ngewe name Urugendo online TV. Kasuku ni Kasuku Media TV. Umwami w'abagore. Ariko n'umwami ariko. Umupampe mu mitose. Eko se buriya kandi ifoto yanjye ni yantuze ni Kasuku yishyireho kuko yemeye ibintu bidakoreka. Ifoto ya Kasuku nyishyireho ni yawe. Ni ya kuri thumbnail. Kuri thumbnail. Ibyo turabyemeye. Nta kibazo. Uvuge ngo ibyo Kasuku yemereye mu kiganiro ntibyasohoye. Mbata agiye kurongora imyaka yose amaze. Ahantu yabyabera n'ahantu hamwe gift people pula we got no fake vibes. Tayikundahiro. N'umukomediye. Ikosa. Abantu bari class abantu bazi cyo kuboneza bisobanuye bazano. Ni gift yo bibera igihe cyose. People. Anzererezi irira muri gift. Ntanzerere ziriya muri gift. None se ko kukimwemera ibintu mudakora. Kuro. Njewe Kasuku ntitwavuganye. Dore cyambere. Niba uhamagaye nimero itari uvuga ngo ni ya boss wa gifti, niba ari yindi wiyitiriye, niba uhamagaye nimero yawe ukayita ya boss. Acuzi yangi cyagenze hariya. Ariko zikari byo. Abari yahamagaje kuyitaba. Abari yahamagara. Samura kwe gusera muri iki kiganiro. Uko nawe n'abagabo bakoze umunwa babiri. Wamba bari ukafata telefone hamagara Kasuku. Ibyo bintu byawe ibintu mwumva. Kasuku yakubwiye ko tugomba kujya muri gift ukahamenya ukavuga ibyiza byaho waba. Reka nkubwire. Bose natamfata leta mureka. Wasanga ari kurya. Oya. Ari muri gift. Oya araryamye ariko. Urasabye. Ariko bwa mbere nawe banse. Nimero yanjye unayishyire hari abantu baje bambaza ibya gifuti. Mbabwire ntimwebwe mwamamaza ibidahari. Oya gift irahari ariko. Anyway gift irahari kandi abantu banageyo babyumvishe cyane. Boss ubu ngubu araje ampamagare mu kanya ntacyo. Turabyumvisha abantu. Reka dukomeze ikiganiro. Anyway Kasuku yumve nabona iki kiganiro. Yihutire gusoza amasezerano yemeye mu kiganiro cyo kuri Kasuku Media TV wiwe. Ariko wambabariye tukava hano tujyayo. Unanje ari mu rugo. Wowe urumva nabanjyanwe n'urugendo TV kandi naremerewe na Kasuku Media TV. So urumva rero nta rugo ruhahira urundi. Okay. Ntacyo ariko Kasuku ibyo yemeye icyonzi cyo birahari. Ye ntabwo mbizi. Umuntu yemeye cyo. Rega kuba yarabyemeye no kuba yatarabimukoreye agomba ko bavuga mu Giswahili ngo hadi ni deni. Umwenda hadi ni deni. Nuvuga ngo isezerano ni deni. Rero urumva turi ku rugendo TV online. Ibyavugiye kuri Kasuku Media TV. Rero urumva bwe muragenda mukemerera abantu ko mugiye kubabamariza ibintu mwarangiza nibyo mwemeye ntimubisohoze. Ubu rero iyo boss wantuze wa gift yo yitaba tuba twemeye ukuri ko Kasuku yavuze iby'ukuri niba ari umwanya babuze tukabimenya. Ako se wabonye umwanya wo kujyayo? Jewe se oya urumva ibyo byose Kigali nyihoramo
hari ahantu bategura ibintu neza hese muri gift babitegura hese turahazi twebwe twe ntabwo tuhazi ni mu mujyi hano mu nyubako ya Kigali City Tower iranzu ndende ubwo nitubimenya nituhagera tuzabara umuntu umwe baramaje batese umwe baramaje batese umwaka utaha urateganya kuziyamamaza arasubiza ati iyo ukiri ku musozi wo hakuno utarasimbuka umugende uri hagati y'umusozi n'undi ibyo umusozi wo hakurya bibara uko wahageze ubu rero nanjye sinabari bya gift restaurant ntarahagera ngo mbibone urabyemera ko nitujyayo se urugendo ruzaba ruhari urugendo tukabyereka abanyarwanda kuko n'itura ariko rizaza uwo munsi hazaza n'ituro n'ituro ryishimye siko bimeze na sadaka izaza na Mbata ariko tuzajyanayo Mbata tuzaba turi nimuna bishaka niturusoza ikiganiro tujye umva nkubwira harimo iyo manager witwa Rukusa hehe w'inshuti yanjye kuri gift restaurant urayizi se yo gift ndayizi hariya mu mujyi nikore ntabwo nyizi ntabwo nabari byaho ntazi gewe hanyuma rose mugakigera nagiyeyo ibyo tubiri simbuke bya gift ubwo tuzabibara uko twahageze hanyuma Mbata yaje kunshaka mu rugo ambwira ko agiye kurongora ndabaza Mbata ko minsi harya ni minsi nde wa mu minsi wamubenze Diane minsi Dihani byarapfuye uvuga ko Imana izagushumbusha kandi niko tubyemera twese arambwira ati ngiye gukora ubukwe ndamubaza Mbata uzakora ubukwe ryari arambwira jewe ngiye gukora ubukwe pastor kandi uzasezeranya ndavuga rero Mbata usengerahe arambwira agenda umwizera mu itoro rya Gatolika muri Roma Katolike ndavuga rero jewe sinshobora kugusezeranya utarabatijwe mu mazi menshi ngo uvuke ubwa kabiri ngo wakire Yesu nk'umwami n'umukiza ubu rero ndagira ngo Mbata abivugira niba yemera ko zamusezeranya ariko nzabanza namubatize muri piscine mu mazi menshi ngo ni muri Yorodani oya ni Yorodani Yorodani ni amazi menshi y'umurenge ahubwo ngenda yambwira azambatiriza muri Dumbezi muri oya ntabwo ari kuri mazi zagutwara kuri mazi ni muri toro fitina ya ntuze bayita Portofino hotel Portofino hano mu kabuga ka Nyarutarama aho ngaho hari aho rero nahamamazana nahavuga neza kuko nkunda kujya kubatiriza abakirisitu ni hotel nziza cyane ibyo Pastor Claude avuze nibyo ndashaka namutekereje nk'umuntu ushaka kunsezeranya ndamwegera ndabimubwira ariko ambwira amakondisiyo yuko atasezeranya umuntu atabatije abandi ko bimeze atazi naho yabatirijwe oya warabatijwe ukagira certificate yuko wabatijwe nta kibazo ariko nasanze afite yo muri Gatolika nayo mfite yo kubatizwa amazi menshi ndamwemera ndavuga ati rero sasa nzabatizwa none igikorwa kibone gutangira tubone kujya mu wabyumvise Imana ishimwe ko yabyemeye akemera ko no kubwira abakobwa batukurikirana ku rugendo Rurahini TV bamenye ko Mbata yatangiye kuva mu nsoresore ntago nyirimo rwose afite uwo yemera ubutaha tuzagaruka tumuranga kandi nzamurangira hano nzamurangira ku rusengero murangira no ku rugendo Rurahini TV kuko ubugiye agiye kwiga umubatizo ariko fiancé ngo arabatijwe mu mazi menshi ngo ni umurokore urumva atagiye kwiga umubatizo namara kwigira umubatizo tumubatize mu mazi menshi nkuko Yesu yabatijwe mu mazi menshi akabatizwa na Yohana umubatiza mu nyanja ya Galilaya hanyuma Mbata n'abandi basitari ndagira ngo bamere nka Mbata batera intambwe bamere nka Mbata kuko ejo ni heza kuruta aho bavuye kandi Yesu ko yararejo ni musobanuro niko ari no kuri Mbata ndamushimira ko yarateye intambwe akaza kunshaka aravuga ati pastor ndashaka no kubihamiza ndi ku rugendo Rurahini TV niyo mpamvu nanjye nemeye kuza hano so nuvuga ngo abakristo bose yaba abakristo yaba n'abantu b'urugendo TV bareba urugendo TV n'abanyarwanda muri rusange bamenye ko Mbata yamaze gufata umwanzuro haleluya cyane amaze gufata umwanzuro kandi cyubahiro cy'Imana Yesu Kristo ibyo yakoreye abandi nawe agiye kubigukwa kandi azagukorera ubukwe bwiza Mbata nkubwiza ukuri nta wamukurikiye wakurikiye ubusa nta wikoreye ijambo ry'Imana wikoreye amaboko amen Yesu ari kumwe nawe byose amen bari ku rugendo online babyumvise no akosa muza rungura ryari ko nawe we ngo arongora ataha ibisambuga no wawe nzarungura ryari uyu mwaka wa gatandatu kwa gatandatu se wowe wa gatandatu umwe harimo uwanjye mu ya gatandatu iri mu myaka 300 iri mu minsi 370 ingahe y'umwaka urumva uvuze ngo kwa gatandatu hazahora ari kwa umuntu yashinze restaurant
yandika afata icyapa cyandika aravuga ngo nzakopejo ideni nejo wazeje ugasanga nejo wazeje ugasanga nejo nawe rero ya gatandatu ihora yitwa ya gatandatu nahite mumwe nibadukubitiye inkoni hamwe oya genda gusiga rero uransiga ndi bugusiga wabwirwa n'iki ibyanjye ari bucece aha ariko se ubundi ari ikibazo nyanibaza abasore b'iyi minsi ko mutinya kurongora ni inzara n'ubukene abasore bariho ariko nta kashi ejo bundi nabonye umukobwa kubita umuhungu mugeri wa hano nyabwana arajwigiriza ndavuga nti yewe ntago ngomba kurongora John Sina rwose abagore bari kurwana muri no minsi ese nari mvuze wenda Imana ishimwe ko wemereye kuzashyigikira Mbata n'abandi bantu bose turi kumwe bazamushyigikire ikindi kandi n'abandi bantu dukurikiye bakurikira urugendo online TV basha mwabyumvishe ko Claude atajya gizana byandi bita ubaguzi wa dini oya ibyo ntabwo birimo gewe ube waradivorosheje ubu utaradivorosheje ntacyo bintwaye gukuramo inda nicyo cyaha no kwanga uwo wateye inda nicyo cyaha no kwanga waguteye inda no kwanga waguteye inda nicyo cyaha namusezeranya none se kuba byonyine kuba umugabo kuba umusore cyangwa umugabo afashe icyemezo akavuga ngo ariko twakoze icyaha cy'ubusambanyi buri icyaha ni umunsi baryamana icyaha si umwana bagiye kubyara umwana nta cyaha bafite neza cyane kandi urakoze cyane Imana izagushyigikira bose binjira baza mu Rwanda bose je niteguye kubasezeranya mbyemererwa n'ijambo ry'Imana n'amategeko y'igihugu kandi ufite amategeko y'igihugu ufite n'ibyangombwa bikwemera niko bimeze none se wasezeranya mu rutamo certificate registered muri RGB ntabwo ari byo harabusanga ngo n'abapasteri ngo barasezeranya abantu ugasanga aragusezeranyije nta certificate ari buguhe y'itoro ryanditse muri RGB nuvuga ngo icyo gihe rero icyo gihe abagupfunyikiye ikibiribiri nuvuga ngo iyo certificate mariage ntabwo ibayemewe oya ntabwo ibayemewe erega muri umenye Mbata hari ahantu urabona uri umunyamakuru yego wa radio izuba na televiziyo izuba nuvuga ngo uyu munsi wa none ushobora kujya kuri RBA RBA ishobora gukora communique y'abakozi ariko se izuba ubundi si kimwe na RBA byose ni kimwe kuko byose ni gahunda leta y'u Rwanda ni radio televiziyo leta y'u Rwanda noneho tuvuga ushobora kuvayo ushaka kujya nko kwa Kenisi kuri TV1 cyangwa ushaka gusubira kuri Flash TV aho wahoze noneho bakaba bashize akantu kavuga ngo umuntu ago icitonderwa usaba akazi agomba kuba afite umuryango wivuga butumwa abarizwamo akaza yitwaje certificate yuko yase agomba kuba ari umugabo yubatse cyangwa ari umudamu yubatse agomba kuza yitwaje icyemezo cyuko yasezeranye muri leta no mu nzu y'Imana ubwo ni certificate ebyiri urazana attestation de mariage yo muri leta mwirangamimerere hanyuma yo mu bushingirwe uzana certificate pasteri abasezeranye icyo gihe cyangwa padiri urumva rero icyo gihe iyo certificate igomba kuba registered igomba kuba atari umugeri ubwo abantu babyumvishe cyane Claude arakoze ubwo abwire n'abandi bantu bose bari kuza mu Rwanda baba bari hanze baba bahari bari kumva bashaka kunyura mu mucyo bazeyo kandi Mbata ndireka mbanze nkwifuriza urugo ruhire Imana izabane nawe yego uri hanze ugomba kuza gukora ubukwe mu Rwanda agomba kubanza gufata nimero yanjye hariya akabakora communication kare akabukinga hakiri kare akabukinga akavuga ati mfite ubukwe igiki niki akabimbwira kare aho yaba ari hose hanze y'igihugu kugira ngo mubwire ibisabwa hakiri kare ibyo byose birakunda cyane ni byiza cyane ubundi iki kiganiro ndi kumva kinarangiye kuko ubukwe burabaye ubu tugiye guhita kwitegura tugiye gusoza ikiganiro tugiye gusoza ikiganiro harangiza abagabo kandi twese turi abagabo twanarangiza nyamara ntacyo bitwa ariko hagati Mbata nari ngiye kuvuga ngo abantu bari kureba iki kiganiro nawe bamusapotinge afite ku bantu bafite abana business afite abantu bafite abana murabizi ibingi abana bagira gutya rwose abantu bashaka guha abana babo umunyenga muri weekend n'abana bangana iki kuva ku myaka inga kugera kuri ingana guhera ku myaka 3 kuzamura kugera ku myaka 18 18 uko nzabwira na myaka 18 ricuna cyangwa ricundeba oya byicundebo none se ari byicumbo akabona ibera he Mbata ni Gasogi kuri Novarandi Hotel Novarandi Hotel hafi yo kwa Kenisi hafi yo kwijuru rya Gasogi kwijuru
munsi y'ijuru rya Gasogi. Kuri Novorande Hotel abantu bahajye cyangwa na nimero za Mbata twazibaha ufite nk'abana ushaka kubaza ari hehe. Tugomba gukora ikiganiro. Tugomba kujya tujya hari na Mbata nzamurangira kuri Novorande Hotel. Reka tubwire abantu badukurikiye ko ikiganiro tuzongera gukora gikurikiyeho ni cyo kuri Novorande Hotel nibyo byicungo bakabiri. Oya bucya batizwa bucya Mbata batizwa haburi iminsi ngenga batizwa. Simvuze n'ibindi bagira biryoha mubanze mugende kubatizwa hari uwo munsi yaruzamugurira isuti yo kwambara avuye mu mazi cyangwa kamubwira ngo Mbata komera subiramo imbaraga tukuri inyuma mariage nziza. Reka dusoze reka mbashimire mu kanya gato mu mpaye ariko ikibazo cyawe nako abitangaza cyararangiye. Ntabwo cyarangiye navuga ko kitarangiye ko sindamukubita iryera sindamubona ariko wifuza ko aramutse aje kagusaba imbabazi amaboko rwose ndavuga ngo nta cyaha kitababarirwa keretse uwinangiye umutima n'uwemeye cyaka gisabira imbabazi nabisha abantu nabiciye abantu bemeye ibyaha babisabira imbabazi basaba imbabazi abo bakoreye amakosa. We rero ntabwo yishe nta maraso yavushije ariko igikuru no guca bugufi. Nuvuga ngo umuntu wese uca bugufi agasaba imbabazi arababarirwa. Rero uyu munsi wa none aramutse aje agasaba imbabazi yagucamo yakunyuramo yanyura muri Mbata kandi mwese ziko muri aba shuti biwe yewe nta kibazo gihari. Urakoze cyane kandi byemeye imbere yanyu nk'abantu nzi mwese muri shuti zabo wemeye kumubabarira. Urakoze Imana igumugisha Mbata reka ngushimire cyane. Imana igufashe mu rugendo urimo, Imana igufashe gutegura ubukwe neza. Ikindi kandi abantu banaze baze kuri Novorande Hotel bazana abana babo kugira bigende neza cyane. Gift restaurant iri mu mujyi nakagaruka ndabashimiye cyane. none mbirebye mbona ukuntu umudamu agiye kuncika biba ngombwa ko ngira nte ko ntangira kugana abaganga. Narivuje ndazenguruka yewe nta hantu ntageze nshaka umuntu wamvura ariko ubu tuvugana nabaye mwiza kubera ko nagiraga ikibazo cyo kurangiza vuba. Ubu nabaye ubugabo bwanjye bwaragarutse bugaruka neza. Umudamu nta kibazo dufitanye mu rugo nawe yarishimye yageze aho rwose arishimye. Badamu namwe tubavura indwara zifata mu myanya yanyu ndangagitsina nk'ama infection, kubura ubushake, kubura ububobere ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye. Nagiraga ikibazo cyo kurwara ama infection, kuribwa mu mugongo, kuribwa mu nda. Nabonaga n'umugabo acika ibisebe, yishimiraga cyane mu gitsina, mu mavangingo. Nivurije ahantu henshi cyane biranga, nivurije za Kibungo, nivurije za Byumba, aho hose byari byarananiranye. Naje kubaza ivuriro nakivurizaho bandangira kwa Rutikanga, baramfashije cyane, baravura, ariko ubu narakize. Umugabo wanjye yaje kumbaza aho nivurije, mvuga ko nivurije kwa Rutikanga. Byaramunejeje cyane, yarabishimye kuko mu rugo tumeze neza nta kibazo dufite. Nashishikariza abagenzi banjye ko nabo babagana bakabafasha. Hari n'abakobwa bafite ikibazo cyo kuribwa, kubura imihango, kubona imihango bakaribwa mu nda, bakababara cyane bakababara n'ubwo bubabare, ariko nabashishikariza ko nabo babagana bakabafasha. Imiti yacu itunganyije ku buryo bw'ibinini, pudre ndetse n'isukika. Wifuza kutugana wadusanga i Remera mu Giporoso muri metero 150 uvuye kuri Feruje ujya Kabeza. Niba uri kure cyangwa se uri mu mahanga